Icyegeranyo ku buhinzi gikorwa n'ikigo cy'ibarurishamibare kizwi nka Seasonal Agriculture Survey cyerekana ko mu mwaka wa 2018 ikoreshwa ry'imbuto n'inyongeramusaruro mu Rwanda ryari ku gipimo cyo hasi, kuko nko mu gihembwe cya mbere cy'inga cy'uwo mwaka abahinzi bato bakoresheje imbuto banganaga na 12.5%, mu gihe abahinzi banini bazikoresheje bo bari 53.1%. Ku birebana n'ikoreshwa ry'ifumbire, abahinzi bato bakoresheje iyi mvaruganda ku gipimo cya 24.8%, n'abahinzi banini ni ukuvuga barengeje hegitari 10 z'ubutaka bayikoresha ku gipimo cya 42.8%. Gatari Egide ushinzwe gahunda y'inyongeramusaruro muri RAB asanga abahinzi bakwiye kugira imyumvire yagutse, aho uyu murimo bakora ukwiye kuba utekerezwa mu guhingira isoko atari ukubura uko bagira. Ahubwo abahinzi bakeneye no kujya mu mibare, natwe tukabafasha, buri wese akabafasha kugira ngo duhuze ubuhinzi n'imibare y'ubucuruzi isanzwe. Abahinzi nabo bumve ko bari mu bucuruzi nk'abandi bose. Urashora ukamenya icyo washoye, ugashyiramo imbaraga kugira ngo ushore ibishoboka byose, ariko noneho ukanakurikirana n'umurimo wawe kugeza igihe umusaruro uzagereza ku isoko. Ku rundi ruhande ariko, Kantana Cezaria ukuriye sendika ingabo y'abahinzi borozi mu ntara y'Amajyepfo asanga hari imyumvire y'abahinzi igomba guhinduka, kuko hari abagikora ubuhinzi bwo hambere. Guhindura ubuhinzi bwacu umwuga ni urugendo ruhoraho. Mu gihe cyashize nako gake ntitwagakoreshaga. Ubu hari urugero turiho, nibyo ruracyari hasi, ariko n'inama nk'iza, amahuriro nk'aya ni ukugira ngo twongere dukarishye ubwenge, twongere dufate ingamba kurushaho. Uravuga uti niki kibitera? Impamvu ni nyinshi. Hari izituruka kuri twebwe abahinzi, hari izituruka no ku bandi bafatanyabikorwa batandukanye bafite mu nshingano z'iterambere ry'ubuhinzi, ariko twebwe nk'amahuriro ahuriyemo abo bahinzi dufite umukoro ukomeye wo gukomeza kwegera aba bafatanyabikorwa. Buri wese tumukeneyeho iki, yatwunganiraho iki, ariko cyane cyane twebwe uruhare rwacu nyarwo rwaburushye. By'umwihariko imibare y'ikigo cy'ibarurishamibare yerekana ko mu turere twa Kamonyi, Muhanga, Ruhango na Nyanza abahinzi basaga 90% bagikoresha imbuto gakondo. Ibi kandi bikaba bishoboka kuba biri no mu gihugu hose. Bisobanuye ko hakoreshwa imbuto n'inyongeramusaruro ku bwinshi, ari nako umusaruro uziyongera cyane ku butaka bw'u Rwanda burenga 1/2 bwibasiwe n'ubushariri. Jean Claude Mutuyezu, i Kigali.